urebye urwango rwafata ku mavuta yari afitanye na Melody abenshi bakavuga yuko ari nk'umama mashingo ya The Ben na Meddy ubu ngubu bikaba byarahindutse ari nk'umama mashi ya Melody The Ben yaramuteye w'inyuma bivuze ngo rufata ku mavuta azi icyo DC Crema mu Mari na DC Crema azi icyo fata ku mavuta Mari ubu kwa muzamo inshuti n'abanyamuryango sibyo nimba batatubesha yahaje ati timu yose yisibo yari hari na boss wabo Jado Kabanda yari hari bayiminyaye bari bahari bababu bari bahari umuntu utari uhari ni Philipita kwa mugara ku Philipita taje we Philipita baranemeye kuza ku kiriyo cyo kwa Emirene akaza mu kwe bwa DC Crema bakoranya amezi atatu abantu bama comment imbi ndabakunda n'ubu ni muzishyiremo n'ubu ni muntu ke ndabibasabye kwera ko ukoze ikiganiro bakaguha comment imbi baba ba challenging bro hari n'ibintu abantu bavuga ko bavuga se abantu n'abapumba fume ni gute umuntu ashobora kuvuga nibaza ariko ngo Claude yategeka akavuga ngo bari bampaye pili ya vinywe n'abaza amafaranga y'inzu ngo umugore garavuga ngo reka ndamire imyenda bivuze ngo yaramiye imyenda aho kugira ngo aramire urukundo rwanjye nawe buriya udeni ry'inzu narigira ariko nago nagira ideni ry'ibiryo aho kugira ngo njyewe mburare nareka kukwishyura inzu ariko nkarya birakwiye ko mwinjira muri bintu we na Claude ko byabaye ihangana rifunguye noneho birakwiriye Somere Samuel wa mbere 25 umurongo 25 igice cya 25 umurongo 25 haranditse hati ndakwinginze nyagasani we kwita kuri icyo kigoryi na bari iki cyanditswe ndagira ngo nyisomere Claude kuko ni byahumetswe n'Imana aho hantu handitse na bari ndasimbuza Claude buriya Claude ntabwo byagutangaza ari cyasha kuri uriya mugore w'abantu kuko nibaza ko nta mugore w'umudokteri wakwishimira kugira umugabo w'imboro nakuriya mvanza wumve icyo rero kukubwira ni kimwe uwo twaryamanye wese yego ndagira murebo yari indaya uwo aryamanye wese na Pastor Claude even n'abana b'ubwo bavutse ku ndaya buretse wumve yego we reka mbaze nkubwire wishyurinde injajwa na graduate ntiyavuze ngo abagore bane se bo muri Kigali muri abo bagore bane uzamubaze kamarade nkubaze na nyoko arimo uwitwa Claude afite umugore uba muri Belgique banabyaranye atajya yemera kuvuga uzi ibintu yamukoreye nyinya hana ama audio yawe wafunga Claude yazaga kunywera ahantu bita igiheka gataha yasinze arenda ndabirana hari mu cyono akajya kubwiriza ashinyagurira uwitwa Inzahuke acitaba Imana kamukinira aya majwi aha ni ahantu Claude yasambanyaga abantu yabwirizaga Claude ahantu bita ibusoro akazi yakoraga yibaga ihene yanyise imbwebwe yanyise imbeba we yiyita intare uze kumuha message umubwire ngo wibuke ko intare ipfuye irutwa n'isazi nzima turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo karindwi 8/12/13/044 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira n'ugiye batandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza iri ku rwego rwo hejuru uza kubagana wa makozi 8/04/37/87 ubundi uryerwe n'ibiro byawe ndabasuhuje yemwe mbaye ni ikaze nimwe tubana umunsi ku wundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu 5/5 ni 3D TV Rwanda yo nitwa Romeo Janvier ni kumwe na Faxman Originali amwita kamarade umeze fresh ndashima Christ wowe nange ndamahoro pe urasa neza cyane kabisa eba na sante sana ni imana ariko nabonye umukwe bwa Crema wari umeze neza sha ari wa mbaga kote gafunze mbo kunavuga ye burya Romeo nawe kote rega numuko tutabiyereka cyane nago twirata sina byiza kwirata ariko mu kiganiro twagaze ubushize baravuze ngo ngari kure abone ukuntu birya abantu baranuka muri comment ariko ibyo navugaga nabo basanze ariko bimeze simbizi ntago ese ko bandikaga se buriya
baravuga ngo ndijugunyora basa ndijugunyora yijyaga uri kurya tunwa umuntu w'umugabo ujya mu mbire ariko tabiri umuntu w'umugabo ariko umuswe yigeze kuvuga ariko numva aransekeje ngo kamarade ngo uyumubonye ngo kubabize kurenga ngo akahinjira ngo akagira umutoganza nk'atwabana ati umugabo nyamugabo ati ubona ko ari umugabo ubizigira ukomeye utoga utiborosa utajya utazi kwiyogoshesha utazi gusa neza erega bro izo generation ibyo bihe byararangiye uwo mugabo ni mafreshe umugabo ajya muri sala kiyogoshesha neza bosco ntago yonga bomba ni pep the tape passi utamenye abantu gaburira ibyo erega bora reka musobanurire buriya muri restaurant rero buri mutetsi wese azi guteka indyo y'abantu bi ye nibyo ushobora kumbwira ngo urusesenguzi ngo ukunzwe ngo ariko ngo mu mutwe ngo urasa neza nk'inyuma akari ngo inyuma ngo urasa nabi akari ku mutima gasesekara hehe ku munwa bivuze ngo ibiri muri wowe bigomba no kuba biri inyuma nibyo isuku ufite inyuma igaragaza niyo ufitemo imbere ahanini ibyo bintu byari ibyace byo kuba bavuga ngo umugabo ngo ntabwo yiborosa ngo abyuka yiruka ngo umugabo ntiyoga mu maso ibyo byabo ngo uri kumbwira si nyine no kubavugaho ipiye bidateye ipasi biri aho ngaho kigabo kiraguhitana ibinwa birumye biratetemye ibyo bintu byararangiye ntabwo bigikora umugabo agomba kugira ngo freshe agomba kwambara agashati keza yoteri pasi karuvati urukweto kabisa ugomba kumenya ibyo ugiye guha abanyarwanda erega abantu batureba benshi bari sivirize bro yego abenshi ni abadiyasipora abenshi ni abantu bibereye mu mabiro muri za beka n'ahandi uba ugomba kuza rero usa neza kubera yuko kimwe mu bintu bikwereka yuko umuntu ari sivirize hari urwego rumwe n'urundi yavuyeho ni imyambarire nibyo uburyo agaragara imbere y'abantu nibyo smartness y'umuntu ugomba kuba uri gentle wumva ikwambara ahantu ugiye se agaporofe kaho ibaze kujya ahantu nukamukwaha nuka igika se ukambwira ngo uri umugabo wese umukobwa uzakwemera nukamukwaha azavaye ngo njyewe ngo nakoze ngo brain ngo njyewe ngo ubwonko bwanjye ngo burasa neza ngo rero ngo si ngombwa yuko nambara birakenewe bro birakenewe ubwenge bwawe ntabwo abantu babupimira yego mu mvugo yawe n'ibikorwa byawe aya ahubwo niho bipimira ibikorwa byawe ibikorwa bigaragaza ubwenge none se ntabwo uzi abantu bazi gutanga speech nziza babahanga mu gutanga speech ariko bibimara bibimara rwose uba wurebye none se ntabwo uzi abasazi ntabwo uzi abasazi babaye abasazi kubera ubwenge mbabyumva ariko simbizi rome uke nshanga bwinshi buriya n'ubwenge bwinshi burasaza bro ugerageza kuba ugomba kugira ubwenge buringaniye rero bwiza kumbwira ngo kamarade ngo ukuntu ngo yambara neza ngo ariko tete vide mfite ibiganiro birebwa n'ibihumbi ijana bro tete vide mfite ibiganiro birebwa n'ibihumbi mirongo ikiganiro wakoze gifite ibihumbi ijana ni ikihe ku buryo uvuga ngo ndi tete vide iyo urebye komenti ziri mu biganiro byanjye bihita bikwereka yuko attention abantu barandeba ngo kamarade ngo urimo amvungo barabiru neza ko banyirukanye ko ndi kuri 3D kubanyirukanye ko ndi kuri 5 to 5 se kubanyirukanye ko ntanga ikiganiro kuri Flash TV buriya rero injiji nyinshi ni izizi ko zizi ntiwibwira yuko hari ikintu urusha abandi nibwo bujiji bwa mbere ni nacyo kintu uwo mutipe tanjije yize ibaho yego yego ko kwishuri babitubwire muri comment injiji zize ntago zibaho injiji zize zibaho nizo zuzuye mu muhanda umuntu akaba yigira iki se injiji baragute se injiji n'umuntu umeze gute kuri wowe nta mwana mwiganye ariwe mwana ukunda kwiga ariko ariwe muswa yego abantu dushyire muri komenti tugende dusobanure ese injiji zize zibaho injiji ni umuntu utazi
batubwire muri comment urumva iyo uzero biba byagizemo gutyo iyo wize ka usangiye gushura cyo nitanye n'ikiganiro cyane cyo gitagahina kandi cyane oya narimo ndashira gasopo ku bantu bitiranya ko kuba kwambara neza gusa neza kwiyogoshesha gutera ipasi kwambara ibintu ibintu uri biri kuri size yawe yego aru sakirire ubu ngo bigezweho ko umuntu yambara neza agasa neza uwambaye neza agera gute agaragara neza siko bavuga hanyuma se turimo turapfobya umigana abanyarwanda bagiye bakiraho kuwambaye neza agaragara neza agaragara neza bivuze ngo rero niba kerekana mushaka kubihindura uwambaye neza agaragara neha agaragare nabi ujye wambara neza agomba gusa neza kuba rero urumusirimu kuba urumusirimu bro nuko ujya muri clipper zone ramazana akakogusha ucongo mwiza cyane nta bintu birenze ariko harakano wahinduwe narabikunze kai kwako nitera gakanta ntunoge mu mutwe ya biterwa hari n'igihe tuzahura mvuyemo erega buri mufawo agomba kamushubagira aranze meshi mokanta kanamara no favore hano muganwa na debe debe ni gara ni chebiyo ukora utronze ngo burari shikadi urumeze nka mizira z'ubwubatsi urumva ariko byakosotse neza kandi ubusa fresh brother gusa neza ubundi umuntu w'umusirimu ubugomba kureba ese ubundi rukweto yambaye namanure mireye nirere niba nirere cameraman namanure yitwa mirere eh nirere iyo urebye urukweto utuvuga ngo ndambarira mirihe socks icyo gihe ubaje kureba iyo umaje kumenya urukweto ni socks uri bwambariremo ariko imana ni nziza kabisa ibihe byose iyo umaje kumenya uko turi bwambare ni socks uri bwambariremo uhita uvuga ati ndambara iki hejuru ishati ndi bwambare na karuvate n'ipantaro biraba bijya ugomba kumenya buje abugiye kugaburira nibyo bagaburira bro tunikomereza ibyo tubiveho ntago wakomeza ntago wakutagukunda kupfa gukomeza nakomeza nabirenze oya ntago ufagukunda nakomeza nabirenze urupfu rw'inga ni inyama ngo urupfu rw'abagabo ruba mu maso yabo ya ibyo babona n'urupfu rw'abagore ni mu matwi ibyo yumve n'urure nabwiye ati reba hano reba hano nkita nzamura idorari ijana agenda mwira ati ibi ni ibyo wasize reka ndi umwana mwiza bro ndabohoka bya danje ariko urambara amaze namamaze sibyo ukeneye gusa neza kwiyogoshesha neza saro ya mbere ni clipper zone muri clipper zone niho hantu hambere bashobora kugukoraho bogosha abagabo bakogosha abagore niyo saro ya mbere urahamagara umwogoshi wa mbere mu gihugu yitwa ramazani 0782 2998 33 33 hanyuma twiruke mu inzora service and protocol nitwe bantu twita ku birori byanyu wonye ukuntu disikire mu byari bimeze disikire mu bakobwa b'inzora bamwitayeho neza cyane udukeneye kugira ngo twite ku birori byawe dufite abakobwa bavuga neza baseka neza beza abahungu bateruye bameze neza baberewe urahamagara inzora company service and protocol 0782 2998 13 aho ni muri inzora service and protocol hanyuma imana iduhane umugisha cyane kabisa yego utangiye kumenyera kwiterera agashati utangiye kumenyera kwiterera agashati bitara yerwa na mbere yose twarabikoraga aragira karemara mwana aragira karemara icyo koza mwabasha kutakizi kwicira inzara icyo koza oya kwicira ngenda zicira inzara zose ngenda zicira nta nubwo binsaba kujya muri saro ujye ujya muri saro kwicisa inzara oya ntabwo ndajyayo sinjya njya muri saro kwicisha inzara ariko hari ibintu umenyera mani urabimenyera se utabimenyereye Kirima bararongoye bari murabimbwiraho nubundi Kirima ararongoye rwose arongoye igiyi icyo tara rwose cy'umukobwa cyasako cyatereka mbasiga mu busiri batere sho eh ati byakubayeho kamarade sinkeneye kubyumva sabyumva nyuma y'amezi abiri mvuye mu kwabuke kubyumva guteze kuri umuteka nawe rero aga ati bera rwaje kubwo umupampe nta nubwo
platina mwigishije amubere eh amubere ndererwamo n'abandi bavandimwe menshi bagiye batandukanye sha mara birabintu buri abishobora kuba ari nibindi bintu ariko rero bibiliya ikintu bivugaho bibiliya iravuga ngo ni byiza kurongora ariko bikaba byiza cyane kurusha yutarongoye sinzi rero impamvu abantu twebwe dukunda ibyiza gusa ibyiza cyane tukabyirengagiza uzamuriza abantu icyo kibazo kuki dukuri byiza tukirengagiza ibyiza cyo kurushaho yego twanabyirengagiza twebwe hari umushuti wanjye wambujije gupimisha umuntu ijisho ariko nakagusabiye umuterapiste kuko tumaze kuvuga inshuro zirenga zingahe unyeka ko nta cyiza cy'urugo buriya rero kamubwira ikintu kimwe ari kamubwire nta rugo rwubakwa nk'urundi se kuki umuntu kwa platini harimo harashya siko kwa platini harimo harashya ariko kwa Riderman na Trisha na Tom Close bameze neza yego na Clema kina music na Knowless ibintu n'uburyohe bivuze ngo rero ibibazo byawe ntago bikwiriye ntago ukwiriye kubifata rusange ngo uvuge ngo ibibazo ngo ndi mu bibazo ngo n'abandi bari mu bibazo munsi niba byanze mwese wowe sumeze neza n'uno ati wowe mbese neza ngeze neza n'uwe n'uwawe none ushobora kumutinyisha ngo ntago ngo yigiye kubyara mba nivugirire erega ujye umenya ko iyo nicaye imbere ya kamera iyo nicaye imbere ya kamera mba ndimo ndavugira abenshi niyo mpamvu uzabona muri komenti yazamo abantu banuka akaza n'abantu bavuga neza bivuze ngo mba ndimo gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye ntago bivuze yuko niba platini byaranze disikirima bizanga siko bimeze kuko nta rugo rwubakwa nk'urundi nibyo ariko nanone byari bikwiriye ko ushishikariza urubyiruko rwacu n'abakiri batoya kujya mu bintu bazi hano kwirukanka ukiroheramo ntuzi icyakujyanye mu rugo kubera yuko ubu tuvugana ubu turi kuvuganira ijoro hari umugabo n'umugore baraye batabyumva kimwe nibyo yewe ni nduruzi kaba nibyo rwose so bivuze iki rero bivuze ngo reka twifurize disikirema kuzagira urugo rwiza rutemba amata n'ubuki rwose bazibyarire uhungu na kobwa hanyuma babane mu mahoro ndetse tunihanganisha abantu bari mu bibazo nk'ibya platini n'abandi bro ariko shakirema arihangana agera gutya mbere atumiye fata ku mavuta anirisha no kuri tabure y'imbere ushobora kubona yesu we ahantu bagira imitima erega buriya hava ngo naranze ngo ngombwa aciye ndacisha umuriro kandi umwe yicara aha n'undi akicara aha ngaha akicara mu kigaro cy'ikibonano hagati ngo ugomba kubatandukanya ngo batarwana buriya erega hari urwango dushobora kugira ngo nawe rukaducururiza nge nawe ntitugire n'ikintu tubihomberamo sibyo yego nizo ka bose na Safi bararwanaga bari muri practice mu gitondo bagaperforminga muri gumaguma nibyo bagahabwa amafaranga bivuze ngo rero disikirema nafata ku mavuta ni urugero rwiza reka nkwereke urugero nta muntu wigeze agirana ibibazo muri iyi industry yego nk'umuntu witwa fata ku mavuta na Bruce Melody nta n'umuntu wacekaga yuko bizarangira bakaba amahomi cyakoze bivuze ngo rero none dushobora kuba turi abanzi ariko ishobora tukaba abakunzi nk'ibisanzwe isa showbiz ahubwo dore ikintu kiba kibabaje ni uko hari abantu babyegereza umutima showbiz bakayizanamo n'urwango ruparitse narayo mbonye umugabo witwa Pastor Claude ntabwo ndamugeraho mu buryo burambuye mbabarira watsenga mwinjiramo aha tugende iyo urebye urwango rwafata ku mavuta yari afitanye na Melody abenshi bakavuga yuko ari nk'amashingo ya The Ben na Medi ubu ngubu bikaba byarahindutse ari nk'amashi ya Melody The Ben yaramuteye w'inyuma bihita bikwereka yuko umuntu arahinduka ese nge nawe duhuriye kuki niki gishobora kutwangisha niki gishobora kuduhuza yego bariya bajama bakina umukino w'iteramakofi bajya muri ringi bakarwana ingumi ku ngumi mu kanya bakajya muri afuta pati bakajya gusangira yego abakinnyi ba Pre na Rayon Sport bahurira muri stade amahoro abafana bakarwana nabwo bakarwana nimugoroba afuta pati bagahurira Green Lounge buri wese anywa icupa kandi mu kibuga bari bahanganye bivuze ngo rufata ku mavuta azi icyo disikirema mu mariye na disikirema azi icyo fata ku mavuta mariye yagomba kumutahira uko kandi barakora ni abatubeshya mbese mbibona ubukwe buzamo inshuti n'abanyamuryango si byo nimba batatubeshya yahaje ati yahaje nk'umukozi wa isibora dayi kubera yuko
timu yose yisibo yari hari na boss wabo Jado Kabanda yari hari bayimenyaye bari bahari bababu bari bahari umuntu taru hari ni Philipita kwamugara ku Philipita taje we yego none se Philipita none se Philipita yabara naniwe kujya ku kiriyo cha mama wawe mirende akaza ande aramagambo aramagambo uje uvuga zagukoraho ele kamu mazé batazira nyi batavugana abayibere mu madiru yabayibere mu mutuzi twe nta birenze buraho wasangara twerere ko Philipita numwe mu magabo bagira umutima mwiza aratwerere bwo wasangara mukubisi dollar akambwiye ati ngewe ntago nzaba mari bro nzaba nibere muri diru zanje hari abantu benshi rwose batari bahari mwese bigeze wabona the ben oya the ben arohari akawamagana sha the ben yabashamubereye ndyarye ukuna yirwa muvuganira naze mu bukwe bwe muyango waramubonye yego yarahari yarahari yaratanze n'impano mu mwisibo bakozi ba isibo bakozi ba isibo urumva we yagomba kuba hari ariko hari abantu benshi batari bari buriya ubaze wasanga bakiramani ntaba hari wasanga bande bamenya yaraje naramubonye yego yego hose aho waruhe mugwiza yaraje ntago namubonye none se mugwiza taraje kandi yatangaga ibiganiro kuri DC TV singo bakundu tera mabuyerega buriya kandi ntambwe ngo bakumuntu wese ataho bukwi eh uratwa hari aba twera ko baza mujaza uvuga icereko cyane rwose twifuriza rero ubukwe bwiza DC Crema ibindi nibi nibisanzwe mane muse kuba Philip tataratashe ubukwe byabushije DC Crema kwirongorera umugore ijoro aho nazuzi ko eh oya ntago byamwujije ku numise nyine ibisanzwe brother byo nibikakugere nibikakugi ese umakacha yaraje ese umupampe ubwira umupampe utaraje kandi we wa hafi umugabo witwa Olivier Orudados uramuzi yaraje se yaraje ni umuntu bahorana umunsi ku munsi ariko ntiyatashe ubukwe bwe bivuze ngo rero nago nta kintu na kimwe cyabuze ubukwe bwa disikirema kuba nta nubwo byamubuza kwiraranira n'umugore we yaramukoye banajya imbere y'Imana n'imbere y'amategeko katumwifuriza ibihe byiza ahubwo mu gihe mu kwezi kwa buki bari kwinjiramo yego ngayo nguko mu minsi ishize twakoze ikiganiro nge nawe ikiganiro gikomeye cyane gisoma byinshi bigiye bitandukanye wabonye izi feedback nyuma ikiganiro twakoze nabonye feedback nyinshi mbi n'inziza ni bisanzwe kandi igihe cyose uri ku isi ujye witegura ibintu byiza nje buriya rero kano nabisubiremo abantu bama comment mbi ndabakunda n'ubu nimuzishyiremo n'ubu ni muntu ndabibasabye kubera yuko comment mbi zinyereka yuko abantu baragukurikirana na muryo ndika comment mbi atarashe ikiganiro cyawe ntawe ntawe nta muntu ujya wandika comment ziguca intege atari uko ngiye kankwereka hari umuntu mu minsi ishize twahuye buri kiganiro cyose nakoraga yandikaga comment imwe gusa antuka yego comment imwe nuka yego birangije asaba nimero arampamagara arambwira ati ni kamarade yego ni kamarade ndi ibiganiro byawe bro ni byiza twahura yego twahurira hehe ndahamubwira ahantu yansanga sawa kuri hoteli turicara n'umukapo bro afite amafara arambwira ati kamarade kuva kera ninjye wandika ninjye uyu nguyu ariko mba naramufashe mu mutwi na comment yandika comment imwe mu bigazo nka 25 mu kwezi arambwira ati rero ninjye wandika kazino comment ariko ntago nzandika kubera nkwanze numvaga nifuza kuzahura nawe nahura nawe turahura turasangira yishyura fakture hamaje kwishyura fakture arambwira ati mbabara rero guhera uyu munsi tube inshuti saving my number tuzahe tuvugana kuva uyu munsi niwe muntu ujya utanga comment nziza mu biganiro byanjye ndeka tujye gutandukana mu bitino te y'ijana ambwira ati ndagukunda bro ndi biganiro byawe bivuze iki rero bivuze ngo mu bantu baduhereza comment mbi harimo n'abadukunda nibyo kandi nuzajya ukora ikintu witeguye guhabwa comment nziza uruhuswa bwa mbere buhera ugomba kuba komagura ugomba gucallenge abantu kubera ko iyo ukoze ikiganiro bakaguha comment mbi baba bacallenginze bro baba bacallenginze hari igihe baguha comment zikaba too much nk'izo nabonye mu kiganiro cy'uri ya muvandimwe hey. Amututse we
bamutse ndavuga numva namuririmbira akaririmbo ah jumenya gusa zutanduranyije cyane umva niwe bamutse ndavuga se bazi kari pasteli uyu mugabo bazi ko hari abana shumbye uyu mugabo bazi ko afite abana nabo yibagiwe burango hari n'abana tazi oh yes kora dutangiye kumwitendeka rero kumwe ko inzi nziza nimbi bikenewe yego bikenewe yego hari abanenze umwanzuro wafashe wo kuvuga ingorane wahuye nazo mu rugo ni wowe butumwa bagenera nabasaba imbabazi nabasaba imbabazi of course kubera yuko wa mugani harafeze urugo zose tagomba kuza muri ntuze ariko none byatewe nawe mani waransembuye kandi kiriya gihe erega buriya reka musobanurire iyo ufite ikibazo ntugira abantu kiganirize wari wumva umuntu uyarwaye stroke akaryama bakabyuka ugasanga yapfuye yego nibyo ndabyakubaho wenda bazi wari wabyumva ku bantu bivuze ngo rero nzi babiri mbere yuko ukiri inkovu niba bavuga ngo kugira ngo ukiri indwara ugira gute urayirata bivuze ngo rero nshobora kuba nararuhutse umutima simbizi ariko muri uko kuruhuka umutima hakaba hari n'abantu nakomerekeje abo bantu nakomerekeje I'm so sorry kabisa ndasarendinze mu mbabariri yego kuko nuko naruhutse umutima nyine kandi njye ntabwo ndi indyarya bro oya sindi indyarya sinzi igihe mba ni indyarya niba ari byiza ni byiza niba ari bibi ni bibi nukomeze ubuzima bwanjye naho bushingiye sinzi kwirarira niba nshonje ndavuga ngo bro ndashonje ngaburira sindi wa muntu ushobora kugira iwawe ngo umbwire ngo none se ngo wariye ngo ya ngo mvuye mu rugo nariye kugira ngo nkwiyemereho no ndicara ndakaraba aho gutarananyakira ndaza mbwiye ngo ndashonje mibiryo yego ntabwo njyewe nzaba umunyenduka cyane ngo mbeshe abantu ngo ndishimye ngo urumva ngo nyenguna cyane mfite ndagifite iyo ndabifite hanyuma nze mbibesheho rero abona komerekeje mu mbabarira musosori kabisa bambabarire biriya ni ibisanzwe mani sa show biz gusa hari ahantu biba bigomba kugera ukagira n'umutima nama nyine ukakugira inama ukavuga ati wayi kubera ko ibintu nabikoze uziko kiriya kiganiro twakiranyije nkibaza kiriya kiganiro kukinyikoze abandi bose nari narakibimye ariko nyine byatewe nawe waransemburaga ukanshutura mfite ahantu kanda nkumva ndababaye ndavuga ok ntacyo wicuza nyuma ya biriya ntacyo nicuza kuko ikintu cya mbere narakize muri njyewe warakize cyangwa wumva ko wakize donke meze ni nk'umutwaro nari nikoreye wamvuye ku bitugu buriya rega ni nayo mpamvu nkangurira n'abantu mbashishikariza niba ufite ikibazo ujye uvuga hari ikiganiro njya nkunda kuri kisi FM bita ngo ruhura umutima uzi impamvu cya kintu bakizanye cya ruhura umutima hari abantu benshi bazahajwe n'ibibazo by'iyi si bigiye bitandukanye sibyo umwe umukobwa yahaye umusore amafaranga ngo bazabana umusore birangira amukwepse umujama yafashe umugarufrendi we bari kumukubitira bwombo ahantu umugore amaze igihe akora ibi n'ibi niba umugabo mbese bashyiraho igihe cyo kuruhura umutima bivuze ngo rero njyewe nari meze nk'aho ndi kuruhura umutima yego nabikoze mu buryo butari bwiza kandi niwe wanshutse waransembuye mani kandi ibyo bintu turabivuga byararangiye buriya bibiri bavuga ngo ibya kera mubyibagirwe kuko mba mwabaye ibyaremwe bishya bro usanze atari ngombwa ko umuntu yexposa umugore we cyangwa se mama w'abana be cyane cyane muri social media buriya rero ikintu cyatumye mbikora ikintu cyatumye nkora biriya ku rundi ruhande ni byiza kubera ko hari abantu bamenye ukuri abantu bari bari kuvuga ibintu bigiye bitandukanye abantu bavugaga ngo nicishije umugore inzara naramukubita gara yize gute abantu banabishyira mu nyurabwenge bakavuga ati eyi uzi umugore kugira ngo ufate initiative yo kuva mu rugo biba bigoye byo bigoye kandi koko wabyumva ukumva biragoye rero icyo gihe iyo udatanze icyo bita evidence babita ngo ukibura evidence ni ibimenyetso kandi urabibonye ko nabitanze niwe wabyisomeraga bivuze ngo rero hari abantu bavugaga ibintu bitandukanye ngo narindi mu piriyave nka kode avuga ibintu natekereza mwese umuntu yarimo piriyave we reka nkubaze urugero uramutse nk'ubu nkawe baguhaye piriyave umugore yahita agenda ngo wabuze amafaranga y'inzu
hari ibintu rega hari nibintu abantu bavuga ko kwese abantu n'abapumba fume ni gute umuntu ashobora kuvuga nibaza ariko ngo Claude yategiye akavuga ngo ngo bari bamayipiri ya vinyo n'abaza amafaranga y'inzu ngo umugore ngabona ngo ngo garavuga ngo rekandamira imyenda bivuze ngo yaramiye imyenda aho kugira ngo aramire urukundo rwanje nawe ariko na madugudu yarabikomoje ngo piri ya vinyo nari mfite ahubwo avuga ngo ikintu byagenze yaragiye nanje mpita nimuka nsiga mide nari yego ryu kwezi reka ntabwo ryo giye nufite nari yo giye nyine rega ufite ntuze none ubu ngo neso romeka reka nkubaze ninje muntu wenyine ufite deni ntabwo uzabona mara meza 5 batayishyura inzu umwaka nibihugu bigira amadeni none yewe ndingo kugira ideni oy deni byo nta kibazo kiri deni ry'inzu iyo buya ideni ry'inzu narikira ariko nabwo nagira ideni ry'ibiryo aho kugira ngo njewe mburare narika kukwishyura inzu ariko barya sinzi niba harano bafite logique nk'iyanjye nawe niko bimeze kamerama aho kugira ngo njye mwishyura inzu mburare njyewe njyewe narya nkayashaka sha umwana we urangira ngo mwishyura inzu njye ndafite amafaranga mburare njyewe abana banjye baburare umugore wanjye n'umwana baburare ngo nakwishyura inzu genda njyewe mbare mu nzu yawe umwaka nina kwishyura ukwezi kumwe se birabitwaye kubandi baramusembuye rero mu kiganiro uvuze amagambo akomeye cyane cyane uvuga kuri Bosco ndetse na Claude kugeza ubwo afashe umwanya akaza akagusubiza ndetse binagaragara ko bimwe mu byo yavuze ari ukuri ko nk'iyo nzu urumva nagira ngo wene mbikomozeho numva uko bimeze nsanga niko kuri kwabyo birakwiye ko ariko not priave nta priave nari mfite nuko nari ntarishyura inzu nta priave mbi clearing nta priave nigeze mpabwa ibyo byose banabimenye banabyumve ntago nari ntarishyura inzu igihe cyo kwishyura inzu cyari cyageze ariko na priave nahawe kubera yuko nta nubwo ntekereza ko ushobora kunanirwa kwishyura inzu ukwezi kumwe ngo uhabwe priave ubyumvikana na nyiri inzu ukamubwira ati nabuze amafaranga y'inzu nihanganira iga kirizi ibaho mazi nibyo nibyo kirizi ibaho nari maze iminsi ntari gukora nibereye mu rugo ntuje kigero kirizi yigufashe ubyumvikana na nyiri byondo ariko komeza ntari byo yego birakwiye ko mwinjira muri bintu we na Claude ko byabaye ihangana rifunguye noneho umwe ari gushaka ibibi kuri umwe undi agashaka ibibi ku wundi kugira ngo nibye mu kiganiro neza birakwiye ibi bintu birakwiriye birakwiriye kubera ko njyewe ndi umwe mu bagabo batajya bakangwa n'amase inka zahutse ndi umwe mu bagabo batajya batinya icyo ari cyo cyose bro niba ukeneye ko duhangana wino duhangane nge nawe nta kibazo umunyarwanda avuze ngo utagira ubwoba batagira ubwenge iyo ni imigani ya kera reka mbwire romeo hari ikintu kimwe nabonye rwose gatoya hari ikintu kimwe nabonye ku bantu abantu bakeneye yuko tubavugaho ibintu byiza ariko twabavugaho ibintu bibi bakarakara kandi bo aribo ba mbere mu kuvuga abandi Claude akeneye ko tumuvuga neza tumushimagiza nk'aho ari umuntu w'Imana Claude rwose niwe mukozi w'Imana utanga ibiganiro byiza byubaka imitima y'abanyarwanda niwe muntu utajya utukana niwe muntu abanyarwanda bakunda utanga ibiganiro tumuvuge gutyo ariko ubujiji bwe n'ubugoryi bwe tubwihorere kubera iki se njyewe ntabwo ndi ba bantu njye ntabwo ndagafuka imvugo rimwe bro numvuga nzakuvuga numvugiriza induru nzazana abapampe nk'igihumbi tukuvugiriza induru n'imijugujugu myinshi cyane nunkunda nzagukunda nunyanga nzakwanga bro njyewe ntabwo ndi umwana we si ndi umwuzukuru wa Yesu oya ndi umwuzukuru wa Rusatsi nunyanga nzakwanga nunkunda nkukunde kubera yuko Pastor Claude Bibintu niwe muntu wa mbere wazanye inkuru zivuga ku bijyanye na famiye yanjye kandi avuga ibintu bijyanye no kunsesereza akazanamo uburyo ngo natutse ngo mabukwe yego akaza niwe muntu wagiye gushaka ngo barandirodi banjye which is good ni akazi ke n'umunyamakuru agomba kunsesengura ni byiza nta nubwo bipinga
ariko rero nunse senguro nanje nzagusesengura ndagira ngo fata telefone yawe uje muri bibilia mbere ko twinjira muri ibintu bya Claude hanyuma nk'ubutumwa bwibanze uza kumumpera ufite mu bibilia muri telefone yawe ntago nayibura yose jamu gitabo citwa bibilia hanyuma ibyahumetswe n'Imana kabisa usomere Samweli wa mbere 25 umurongo 25 igice cya 25 umurongo 25 25 yego usomere umurongo umwe gusa haranditse hati ndakwinginze nyagasani we kwita kuri icyo kigoryi nabari yasubira none n'ufasha kurekera n'umuntu wimanuka rekera umurongo bawusoma wose nacyo yatangira nyagasani we kwita kuri icyo kigoryi nabari iki cyanditswe ndagira ngo nyisomere Claude kuko nibyahumetswe n'Imana aho hantu handitse na bari ndasimbuza Claude ndakwinginze nyagasani we kwita kuri iki kigoryi kubera yuko reka kubwira impamvu njyewe muhaye cyo cyanditswe iyo urebye imikorere ya Claude bigita ngo n'umupasiteri yego ni pasiteri umupasiteri abashinzwe iki umupasiteri abashinzwe gutarura intama zose zazimije ameze nk'umushumba yego nibyo inshingano z'umupasiteri rero ni ukubaka no kurinda ibyagezeho ku bakristo bi nibyo sinzi niba uri kubyumva rero umushumba cyangwa umupasiteri ni umuntu ugenda yamamaza ubutumwa bwiza Imana kuko Bibiliya iravuga ngo mugende mubwiriza mu misozi amahanga yose abazemera muzababatize abazemera kugira gute gukizwa iyo urebye Claude rero ni umwe mu bantu bihishe mu mwenda w'ubupasiteri ariko ari imbo iyo urebye ndavugisha ukuri bro Bibiliya iravuga ngo muzamenya ukuri kandi ukuri kuzababatura uko kuri rero reka tuvuge kubera yuko nabonye Claude yanyatatse ajya no mu bintu biri prive bitari nko kuvugwa nange reka mbivuge iyo urebye Claude imivugire y'ubwayo yego nta bukristo agaragaza no mu bantu ariko uzi kuruta uzi gusenya nawe ukisenya n'abantu kagusenya bikagira abantu bakajya bagusoba mu mayibo iyo urebye ibiganiro bya Claude nta kiganiro kimwe kizima ajya akora buriya kwaga ntabwo byagutangaza ari icyasha kuri uriya mugore w'abantu kuko nibaza ko nta mugore w'umudokiteri wakwishimira kugira umugabo w'imboro nka kuriya umuntu w'umusaza ufite imyaka 50 tugiye kubanamo gatoya wenda amagambo se muyagabanya impamvu buretse ntabwo yigeze niba atanyubashye shyira amakantu ko kubaha buretse gatoya niba koza atanyuba njyewe yarambye njyewe njyawe n'umugabo witwa Claude nahita mpfa ntabwo nabyagwa n'umugabo w'igihwinini bro simushoboka niba utiyubashye sinzigera nkubaha niba uje ukamvuga uzi ko yavuze ngo uzititura ukuntu ivuga ikiganiro yakoze jyaho urebe ku Ikaze TV jyaho urebe yakoze titre kugira ngo umbwire ko ntaribu namwubahe ntazigera naramwubaha n'umunsi n'umwe yavuze ngo nushaka buretse gatoya reka njyine amajwi buretse wumve yego injajwa na graduate ntiyavuze ngo abagore bane se bo muri Kigali muri abo bagore bane uzamubaze kamarade nkubaze na nyoko arimo mu busambanya bivuze ngo nandi umuntu utubashye mama njyewe ndobrije kumwubaha erega ntabwo tuba erega hari imitekerereze twarenze bro bera muvuga ngo umuntu ngo ntabwo tuka ngo umuntu ngo ntabwo kubita urushyi hano ngo ngutege n'undi musaya oya n'umubita urushyi rumwe njyewe nzagukubita inshyeshe eshatu ku matama yombi ntabwo ndi Yesu njyewe ntabwo naje gupfira ibyaha bari mwiza titiri iravuga ngo sindi indaya ya nyoko aje yarakaye nushaka aba ari ibyo ngibyo usoma gusa sindi indaya ya nyoko sibyo bivuze ngo rero umuntu utanyubashye akagera aho yubashye yaranditse ngo kamarade mu bagore bane narongoye nyoko ntarimo yego Claude azanye mushiki wa kamarade kamarade byaranye
na ntware eh ni ntware sinzi yego yo nititiraho ngaho bivuze ngo rero ibintu yavuze bibwa byo mu kiganiro birakwereka ko bikwereka imitekerereze ya Claude bivuze ngo none namusubiza njewe oya ago byakunda ntabwo bikunda iyo namenye yuko ugomba kunyataka nta nubwo nje ntegereza kuza kunyataka ndakwatakiri wawe eh mu nzu iwawe aho ngaho niwe ndi bukwatakiri umuntu witwa Claude n'umwe mu bagabo baba ku mbuga nkoranyambaga bihishe mu mwenda w'upasiteri kandi ari imbo ari we ndaya ya mbere umuntu witwa Claude yabanye n'abagore bagiye batandukanye ndagava ku mugore cyangwa babiri bonye n'abandi ndaba mbihoreye uwitwa Claude afite umugore uba muri Belgique banabyaranye akajya yemera kuvuga uzi ibintu yamukoreye bahuriye Tanzania ibintu Claude yamukoreye koro urabizi uzi ibintu wakoreye uriya mugore nyinya hana ma audio yawe wafungwa kandi nawe ngashinga kinyi amajwi y'umugore wawe wafungwa sawa uyu mugabo Claude afite umugore witwa mukecuru wikami uyu mugore famiye yamuhaye amafaranga bamuhaye imitungo ni famiye ivi itunze y'abanyamafaranga Claude arabimenya Claude muri uko kubimenya ahita ajya kwinjira uwo mugore witwa mukecuru baranabyarana Claude abyutwe twose amusigara umuntu aho ngaho ubu mukecuru ukuntu abayeho abantu bari kami nzaba mubereka vuba nagaricera rwose njewe ndakasongo yihwa nuno ndereza nanjye nzakwendereza nago nzakubabarira numvuga nabi nzakuvuga nabi uwo mukecuru bamwita mukecuru n'ubundi ikami witwa Pastor Claude yari amafaranga yarayamara birangira muteye w'inyuma Claude yazaga kunywera ahantu bita igihe kagataha yasinze arenga ndabirana kandi mutona kajya kubwiriza ngo niwe mupasiteri mukeneye Claude sangwa inzoga ye Claude Claude niwe musinzi wa mbere n'iki kiganiro yakoze iyo umurebye uhita ubona yari yasinze abantu baze kureba baze kugira gute kubyitegereza ariko ubu ndavuga ku mugabo umeze nka gutya shiramo ka video sha papa wanjye ahanga ariko atangaga ingero sinkeneye kuvugana n'umugabo uhebeba gutya uhebebeza nk'imbwa nk'ihene abagabo shaka pasiteri baramuze mu gihugu murareba njye ni Pastor Claude namuhanira nkani kicyo namuhanira namuhanira gusebya isura y'abapasiteri mu Rwanda nicyo kintu namuhanira kubera yuko none akanda kubwiza ukuri nta muntu wakizwa ku bwa Claude ahubwo n'abari bamaje gukizwa baragwa yabagusha cyane munsi umu washu bebe yaje kumbuga nkoranyambaga cyane kandi kubona abantu yanamuzengurutsaga ibiganiro ku macano ngo nzakugira umustari nzakurongora bituma uwo mugore ntongeye no kumuvuga amazina ye ntabwo nkeneye kazamo cyane atandukana n'umugabo we Claude nawe birangira amugize gute amuteye w'inyuma yego Claude ubu abana be ahantu bari urahaza aherukana n'abana be ryari abana be nkubwira ibibazo bafite igiheka igasanze urambwira umugabo uri kunseka ngo sinita ku rugo nawe kandi ari urugero rwiza rwo kutita ku rugo rwe ubundi iyi nambere yaza gukomera kuko ati kamarade wakoreraga umugore wawe wicara ubuzo ku buryo bigiye hanze n'inzego zabyinjiramo kandi ukabibazwa kuko zitabigiyemo nzaje nzaje none se according na message wabonye buriya brother hari abantu bakunda yuko tubavuga neza reka tugere igihe tuvuge n'ububi bwabo
Yego. Uribuka witwa Pastor Claude mu minsi ishize ashinyagurira witwa Inzahuke agipfa acitaba Imana. Urika ko Claude ari wagiye kuzana indaya ya Kagugu yitwa Diane. Yego. Akayihana amafaranga. Ndari kumwe n'umugabo witwa Gerard ku Kagugu. Kuri station. Uribuka ibyakurikiyeho? Uribuka se Claude jo bundi yongwe afungwa. Claude se umwe mu bantu bakomye amashi. Se umwe mu bakoraga ibiganiro bishimye ngo arapazere ngo siwe. None se Claude tugarure isura ye ari ku rukiko avuga ngo bamuri iki ntazafungwa. Tubigarure. Yego. None se Claude nibindi. Mabara ngukinira aya majwi. Ndayumva. Ibyo bintu byo birakomeye ni cyane abagabo bafashe inkota bifata n'imiti kandi umutima kuwusana biragora abo bagabo witwa Claude n'umwishefu wabo hakaza Ezekiyeli hakaza Justin uretse ko Justin we ntabwo bateye cyane kuko we ntibihwahwa ntibashimira mu iriba nibwo bicanyi ba mbere babaho kuko bica imitima y'abantu bashotora ababikeye bafite inshingano zikomeye bashotora bangiza ubuzima bw'abantu mu bwonko aba bantu ni abagome b'indengakamere aba bantu baseka yego baba bagize abasazi bazikanga abo bantu baramaze abantu ni abantu bica urugero bica umutima w'abantu iyo bavuga buharyo kuvugwa ubwo umuntu atavuga kuko tubayobe wese Ezekiyeli we ni ikigore cyikingiza umunyambuga ngo ukizaba muri Kigali kije gukora umunwa uri kukubwira nka Claude muzika runa bamwita ntambara za Kade hari umugore yari yarinjiye umupasiteri wabo bita Jeanne kugeza aho abakristo babimenyera narayasengeraga Claude ari indaya ruharwa icyo ubwanjye n'amaso yanjye iyo bundi yaje munsi yanjye hari amapartema y'umuntu bita Thomas amazu y'umuntu bita Thomas yakodeshwaga n'abanyakenya ntiyahasibaga ntibireberaga mu idirishya ntiyahasibaga yinjiraga mu kurisha yahindura n'abagore kandi muri ba bagore asengera noneho yigeze yigamba yigeze yigamba ntushakurikira nk'uko yigeze yigamba ibindi nta kintu bimaze anahise nijoro ibi bintu bibaye ari ukuri ko byabiteye agahinda uwo niwe muntu mukeneye ko duhuye ijambo akavuga none se byibura ko ari ku reka tubyemere ko ari ku nyaha andushije iki nk'umuntu mukuru n'ibibazo nahuye nabyo byibura Claude yandushije iki areta ari kugufata akujyana mukajya gucyura umugore urumva akeneye ko wuba ku rugo Claude yego akanagufasha kwishyurira nta bushobozi abifitiye kwishyurira kunyishyurira inzu ntagara wakabizana imbere ya kamera yagiye sakishyura yajya vatiro kamaze ya bill yawe narayikiriye arinze rwose uziturize sibe ko nta nibyo nkeneye cyo sinkeneye kwishyurwa n'umugabo nese ubundi Claude ni urugero rwiza rw'umugabo byibura utunze umugore ukora everything none dore ikintu rero cyambabaje ni iki ngiki ntanubwo ari n'ibindi bro njyewe kumvugaho uko yamvuga uko ariko kose arimo arandiraho hita agomba kumenyeka agomba gukomeza akavu buriya rero Claude ni umwe mu bantu bakunda gukereye ibintu bituma avuga yaba ibibi cyangwa ibyiza ahantu afite n'amayindi rero zimeze nk'aho umuntu utwa barafinda aramubwiye ngo afite ibitekerezo bimeze nk'iby'abana amayindi bimeze nk'iy'abana Claude ibyo wamuvuga byose nta kintu bimutwaye nawe ubwe ni igisebo none ubundi umuntu yaba ari igisebo nta kintu cyambajeho muri iki kiganza yakoze ni ukuntu yari yambaye umwenda wa RPF byambabaje n'abantu bamututse ntushobora gukora amakosa nk'ariya wambaye ingofero uzi ibihe turimo byo kwamamaza umukandida wacu ugakora ikosa ugakora ikiganiro kimeze gutya wambaye uyu mwenda njyewe nabyo namuhanira ni nabyo njyewe Claude namuhanira ibi ngibi namuhanira gukora ikiganiro kimeze nka kuriya yambaye iyi myenda uriya ni umwenda w'icyubahiro bro iyo wambaye uriya mwenda uba umeze nk'uri mu butumwa bw'amahoro
nta muntu numwe bashobora guhidarapa gaje mu butumwa bw'amahoro arangiza agenda kore ibintu bidesheje agaciro mpamvu bamutumye bivuze ngo uriya mwenda niba ukeneye gukora ibiganiro bivuga nabi cyangwa reka n'amahugurwa abantu bari bambara umwenda wa RPF ishaka turimo twese ukajya kuvuga ibintu nkaho aribo bagutumye no korode wakosheje unicara unige rwose wari kwambara amakote nabonye avuga ngo yambaye amakote ngahenze ngo kuza yanjye ntakotagurira nahenze mwese njyewe nambara amakote aciriritse sunzi ibintu bavuga ngo ndakodesha sinjya nkodesha nanga imyenda y'inkodesha nyuma ndabyaha njye mfite amakote yanjye niyo ari batatu nkaba nzi ngo ndavana muri imwe nshyira imirindi sinjya nta nubwo ariwo makoti tuza kwirata inkovu z'imiringa imbere y'abanyarwanda erega abanyarwanda batureba benshi barambara ntabwo tubambitse unze nawe duhanganire amakote duhanganire imyambaro kubera iki se ufite ibyo ukunda nanjye mfite ibyo nkunda yego nibyo niba nanakodesha ntabwo nkodesha n'amazi nta mafaranga yanjye ntanga ariko ntabwo nkodesha ntabwo turi abagabo twakwiye kuba tuza imbere y'abantu ngo twirate n'imyenda imyenda se ni iki ubu se korode mu biganiro wakoze wandushije iki byibura wandushije iki ushaka mwakoze mpangara ngo uhangare ariko reka mubyite uzi umuntu ugera kuri mushiki wanjye wabyanye na ntwari William akavuga ngo mu gushingwa ntwari William ngo mbonyemo ngo Ingabire Victoire ngo mbonyemo ngo Habineza ngo mbonyemo n'uyu ngo mbonyemo n'uyu mbese agashaka kunyegereza nkaho nabyo ndi ikigarasha nk'uko ari kubona abo bantu bari usibye ko ntabwo ngiye navuga ngo ntibigarasha ntabwo mbizi ndapfutuke ntabwo njya mbijyamo ngewe reka mfite agatwe gato nka karinda iki uruguma mwese katavuze ko wasikoviye abari bahari umutwe ubwo ni muto yego katavuze basikoviye ko bari bahari katavuze barambere gatare bari bahari katavuze uyu kirofasi barore ko bari bahari ni ukugira ngo yumvikanishe yuko nyine ngo kamarade ngo mushiki we ngo yaba yarabyaranye ngo n'umunyamakuru ngo utaravugaga rumwe bihuriye se njyewe na mushiki wanjye turahurira he ahantu bikwereka mayindiseti z'ubugoryi abantu bafite ibitekerezo bicuritse byakunda ko mureka kwicanira mu mateka yanyu hahe noneho wagira muri abantu bashaka noneho wagira ngo korode atekereze yasinziriye ibaze gufata ibyo bintu ukabihuza akazanamo ibyo ngo ibya mama akaza mwese mbibabwire yuko nyina wa korode yataye se muri tanzania ibyo tubizane ibyo rero yagiye kubizira wibivuga avuga ngo senga aramuzi ngo azahana ibyo rero yari yagiye kubizira korode yaravuze ati muramunyereka iyo byihorere rwose iryo jambo ako kantu kisubireho brother kuko korode iyo uzanyemo papa we na mama we ibintu biba bibi kandi akabaye byiza kwezanyemo abanjye ibintu by'ababyeyi kwezanyemo abanjye udashobora kujya kukurega nyine kwezanyemo abanjye korode agituye ku mayaga bamwitaga izina bitaga korode urarizi bamwitaga kazunyuri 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 korode bisobanuye igihe ubwo abantu babidusobanuriyemo hagati korode ahantu bita ibusoro akazi yakoraga yibaga ihene kwiba ihene iki ntizi ko ni akazi korode yari umujura ruharwa ibyo tubizane tubivuge uyu korode yitwaga kazunyuri iwabo ni ahantu bita hehe mu mayaga ya butare cyane buriya ngo ni umwana w'ibwami ngo ni umwuzukuru we korode tuvuze ibye ntabwo twabirangiza bro reka mbwe rero nanasoza tugana ku musozo w'ibyawe ubona nge nkategura ibyanjye ngiye kubaza bike cyane ntabwo byari bikwiriye ko turi abagabo yego
dufite imiryango dufite abantu bazagukomoka nibyo naho mukomoka namwe kandi natwe naho dukomoka kwari dukwiriye gushaka umwanya tugakora ibiganiro byubaka societe aho kugira ngo dukore ibiganiro bisenye nibyo kubera yuko numvuga reka namugira inama ntuje nk'umubyeyi koro nyumva nkugira inama bambi mbabare nkugira inama reka ntuze byari bikwiriye ko dukora ibiganiro byubaka societe bidasenya ibiganiro n'ahantu byageze abantu ibiganiro bya mpangara nguhangare ni nayo mpamvu abonye bitwaze wo trap yakoze indirimbo isubiza nde Kevin bikarangira ahamagajwe ibintu byaza tugezahe ikindi umwambaro Claude wambaye uha agaciro niba utanawuhaye agaciro hagaciro umugore wakugiriye ubuntu akakurongora kamurongora akemera mukabana yego gibu namwubahira kazakora akibaze kuba ufite umugore ukora akazi nka kariya ahana nyuzo zavuga ati ufite umugabo w'ikimara ufite umugabo w'icyomanzi ufite by'ubwabyo ibaze kuba ufite umwana ushobora kuba yashingirwa umwana wawe uri kwisebya ugasebya abana ugasebya umugore ugasebya umuryango uvukamo by'ubwabyo nyamuneka Claude dore none ukamusaba imbabazi kuko ntago wanshobora niwampangara habe na dore n'ikimenyenyere ikintu itangaje Claude ibintu avuga n'ibyahoramo nta innovation nta kicasha njewe ushobora kunyishinga njewe ntacyo ndimo ndatakaza eh kubera iki nacyo guhomba ufite kubera iki njewe rega ntago nambaye umwambaro wa gipasteri kandi Claude wari kwisebya agasebya n'abapasteri bagenzi be bro hari abapasteri benshi basigaye bafite ipfunwe byo kwitwa abapasteri njewe nitwe pasteri na Claude twe pasteri njewe nitwe umukozi w'Imana na Claude twe umukozi w'Imana gutese bimeze bite so reka nkugira inama umushumba sinzano bakwimikiye ariko wari ukwiriye byibura kugarukira aho ngaho ukagarukira Imana wite karawe n'umunyambabazi azakugirira ibambe kandi akubabarire rwose pe iyo ni inama kandi uze kuyimugira ariko cya cyanditswe naguhaye uze kukimunsomerera sha wongera ugisubiremo bwa nyuma ntakigusomera njye mpfana ni samweli arya muri samweli wa mbere bica makumyabiri na gatanu gusomerera ariko reka no musome wose yego ndakwinginze nyagasani we kwita kuri icyo kigoryi na bari uko yitwa ni kwari izina ni ryo muntu na bari ni ryo zina rye kandi ubupfu ni bwo kamere ye ariko jyeweho nge ariko jyeweho ushakurekeraho ngaho ni bwo bupfu bwe icyo ni cyanditswe ntuye pastor Claude nyabuna ubupfu bwawe wabugarukiye aho ngaho sige nkunda umugabo witwa Yongwe Yongwe yarahindutse ubu Yongwe rwose namuha agatuti Yongwe nyuma y'umwaka umwe hano mu gihugu azaba ari umupasiteri ukomeye Yongwe amakosa yose yakoze azibagirana very soon kubera iki yarigishijwe nawe yitekerezaho aravuga ati why not ubundi ibintu mbikora ndi umuntu w'umugabo si nkwiriye gukomeza gukora ibintu ariko twibaze Cameron na Skytu barusha ubwana bwiza Pastor Claude bamurusha ubukristo Jackie na Claude barusha Claude ubukristo Jackie na Claude Jackie na Benoit Jackie na Kamara barusha Claude ubukristo ariko ibaze kuba uri umuntu ugabura iby'Imana ahantu hose uke bafuka kugeza induru ibaze uri umushumba noneho kuri umugabo w'impara imyaka 50 ukiri mu kwandavura soza rero no kuri topic Claude nyabuna reka nguhane nk'umubyeyi kuko kwihana byarakunaniye yakabaye byiza byibura uri kuza kwangira inama yego nk'umubyeyi ukambwira uti Kamara bigende guti tubikore guti wanyura hano nanjye nkanyura aha tukabigenza gutya none uzwi rero ari kumbwira ngo gusya ubuswi ngo nyirankabare ngo
uskuru yavuze yavuze abari nonsoreza yavuze ngo abantu bose baryamanye bari ndaya bivuze ngo nawe yemera ko yaryamaraga ndaya umva we hari jambo rimwe rigenda rikarukira hano ku munwa ngiye kumutuka ngiye jambo kumbe ni bari bibi ngiye ndeka numwe ngiye nyongore nagara yavuze kari kuri ukwere type Alo pastor brandi mja kutabu ngao kamada yu kusachira wiki Ini Akato kutubu mja ngao kuzibu musubizi Ini ya mgebge Ini ya mgebge Wadi usene zini ya mgebge Ini ya mgebge Ini ya mgebge Ndiri la mwone yu Yari ndash Kawe wa mgani Manza umve Ichole na kukubu girani chime Uwo tukwari ya manye wesi Ndiri la mwone yu Yari ndash Uwaryamanye wese na Pastor Claude even n'abana b'ubwo bavutse ku ndaya oya kandi akifukira uwo twaryamanye wese reka twubahe noneho ahanago ndi wakwemerera none kandi ari wabyifukiye mufata ibintu byanyu mubikuremo imiryango yanyu vanamo bana be numugore we none fata abo bana ku ruhande koya kandi bivuga ngo nge uwo twaryamanye wese yari iki yari ndaye yego bivuze ngo ntago bashakanye mu mategeko uya kuramo mama w'abana n'umudamu bakoranye n'akibandukana akora divorce n'akibazo banza ubisubireho nyine nawe ubwe ahari akumva cyerezeho ndukuvuga mama w'umwana niyo bivuze ibi bintu bivuze ngo pastor we yemeraga yuko yabaye ndaye erekana n'ikibazo kubera yuko hari umuntu watoteza ubwoko bw'Imana bamwitaga Sauli biza kurangira arahinduka yitwa Paulo yeah. Ntabwo twabitino ko hari abantu benshi bakora ibyaha yego bakaza guhinduka reka tubyemere hanyuma se iyo urebye ubona Claude byibura yari ari mu byaha yarahindutse cyangwa ahubwo ubuntu bw'abirimo cyane babirimo cyane ndagusubiza umaje gukreeringa icyo kintu mama w'abantu mukure muri ibi bintu naho niba naradukurikiye byumve ko wenda nabwo barubikoranye naki we muri abo ngabo niba ko ndavuga ngo bese gatoya niba ko ndavuga ngo njewe abagore bose babyumve bankurikire umugore wese twaryamanye yari indaya yanjye bivuze ngo Claude arabyemera yuko yaryamanaga n'indaya yego cyo cyemeranyaho ari nayo mpamvu ngiye kubwira Claude kino kintu koro niba utigira impuhwe basigira impuhwe famiye yawe kandi ayo magambo ndi kubwira Claude ntanje ndi kuyibwira mu mutima bro yego ntabwo ndi shashe oya njewe ntabwo ndi Yesu amakosa Claude yakora nanjye nayakora usibye ko ikibi cya Claude we yihishe mu mwambaro wa gipastoro ntabwo muje sitati nyine ntabwo sitati yanjye niyo bihuye ariko Claude nyabuna garukiraho mwubahane cyane cyane kora ati ntare ikashanga imbeba nari ikina na ibi ahantu ibiri nk'umwami w'ishyamba ibiri kumwe n'imbogo dihiga yo masha yego ntabwo byakunda uze kumumpera ubutumwa yanyise imbwebwe yanyise imbeba we yiyita intare uze kumuha message umubwire ngo wibuke ko intare ipfuye irutwa n'isazi nzima umbwirire Claude kandi ndabasaba hano nimuzongere kwandikaho pasteur mujye mwandika Claude gusa Claude niyo nzima titre ya pasteur imwe mu mwambuye ho gato agaze ko yimuhaye hanyuma nimurangiza mumubwire ngo wibuke ko intare ipfuye irutwa n'iki n'isazi nzima ndacyari muto nibwo butindi imyitwarire y'abasaza nkawe ntago ikenewe muri sosiyete ushaka mbabare tuve kuri Claude bro umubwire ngo intare ipfuye irutwa n'iki irutwa n'isazi nzima yego tugana ku musozo w'iki kiganiro byatangiye bite kugira ngo hagaragaremo igisa nk'urwango rukomeye hagati yawe na Claude byakereye ryari bivuye kuki ntago mbyibuka ariko urabizi za yuko ngiye ndumwe mu bantu ndumusesenguzi anyway
rero mba ngomba ibitekerezo byanje ntago bikuraho iby'abandi banyarwanda. Iyo nje kwicara imbere ya kamera mbagomba kuvuga ibitagenda n'ibigenda. Buriya nicyo kintu ntandukaniyeho n'abandi. Ukoze neza ndamushima, ukoze nabi ndamugaya. Mu gihe ba Claude n'abari yabandi n'aba Bosco bavuga ibitagenda, nta munsi n'umuzigera wumva Bosco avuga ngo yo turashima Imana kubera ibi n'ibi n'ibi, turashima Imana kubera uyu n'uyu. Ntago yabikora na Claude, ntago yabikora. Claude agomba gushaka buri kintu cyose cy'umwanda agasiga amantuzi wa muntu agomba kuvugaho. Bivuze ngo icyo gihe nakoraga ibiganiro ariko ndi kugaya bamwe mu bapasiteri batitwara neza, kandi nibyo koko bro, dufite abapasiteri bari gusebya abandi. Yego barahari pe, kandi bajya bacunga ari mu Kinyarwanda ngo bumwe kagira gute tukisha bose. Bivuze ngo niba dufite umupasiteri nka Claude, bivuze ngo n'abandi barazamo, harazamo bagitwaza, harazamo ba Ernest, harazamo ba Masengo, harazamo ba Christophe, abapasiteri bose barazamo, tujye tubabonera mu gatebo kamwe na Claude. Si uko byari bikwiriye ko umuntu aba umwe agatukisha abandi bantu. Aho niho hantu twatangiriye tutajya imbizi. So niba rero ntavuga ibintu, niba mvuga ibintu tagenda kuri we, niba mvuga ibintu bitagenda kuri Claude bikaba urwango kuri njyewe, ntuzafunga umunwa wanjye. Numvuga nzakuvuga, nabivuze mbere. Nunsubiza rwose nanjye ndi tayari, mfite verisiyo nk'umunani. Ubu hari n'ibindi bintu nabitse nashaka kuvuga anga kuko nzi ko byamukoraho. Oya reka mureka mbe mushyiremo imiyaga, hanyuma ahubwo akora iki? Niyumva kino kiganiro ni akanyafu, yikosore. Ni byiza yuko dukwiriye guha. Erega hari abana bahana basi, wari ubizi? Hari abana usanga ari umukuru w'umuryango akaza, nyamuneka duhanire uyu mubi. Ntabwo ari ababyeyi gusa bahana abana, n'abana bahana ababyeyi. Bivuze iki rero? Bivuze ngo Claude nyamuneka garukira Imana, wongere wizere Kristo umwami n'umukiza wawe, wicare mu gisha. Amen. Ibya kera ubita inyuma ni nabwo uzubaka, kuko ndakubwiza ukuri, uriya mugore babana, ndakubwiza ukuri ku Imana yo mu ijuru, n'icyasha ni n'icyasha ku bana be. Buriya abana be baravuga bati yewe shuwali dufite papa ukora nk'ibi ngibi. Dufite umubyeyi wacu ameze gutya. Kubera yuko byaba bibabaje kandi cyane, yego kubaho ubuzima bw'umubyeyi ariko ufite imitekerereze y'umwana w'ikirara twumvishe muri Bible, yego bivuze ngo Claude rero agomba guhiduka ashingiye kuri ibyo bintu navuze. Yego reka dusoze rero. Yego reka ngushimire kamarade, gusa muhure mwiyunge. Nakwiyunga nunyanga nzakwanga, ninkunda nzagukunda, numvuga neza nzakuvuga neza, nunkubita ushyira umwe nzagukubita inshesha eshatu kuko ntabwo ntunze. Claude rero ntago ari urugero rwiza rw'umuntu byibura nakwigiraho cyangwa ufite imyitwarire myiza n'imico myiza. Oya ntacyo kiba kuri Claude, ntacyo namuvuga yikize. We namvuge which is good, ariko namvuga nabyo nzamuvuga kuko njyewe ntabwo ndagafuka imvugo rimwe buri wese akomanga uko ashatse. Oya bizajya murungura iki? Bizatwungura iki? Kugushoguzanya bya hato na hato hari inyungu ubibona? Njyewe ubwanjye ku giti cyanjye nta kintu navuga ngo biranyungura. Nabiretse niyo mpamvu namubwiye kandi namugiriye inama, wenda bibe gasopo yanyuma. Iyi ni gasopo ku kirara gikuru, ibyumve neza. Mugiriye inama, hindura. Nudahinduka birakureba. Yego nudahinduka guhindura imyitwarire. Erega bro, birababaje kuba uri umuntu w'umugabo w'ubwanwa ukeneye gushogozanya nanjye, ntawe uri ku rundi mugabo. Njyewe nduje ukuruje se? Aha
ngayo nguko reka ayo mabanga yandi bana turiko kuyinjiramo ngushimire ku mwanya wawe ni kiganiro dukoze cyakiriringaga kubyavuzweho hanyuma bwo kuri Camarade ndetse na Pastor Claude umuriro watangiye kwaka ariko nifuza yuko ibintu bitakomeza kuko ntacyo birimo birungura nta kintu mwe muragaburira aba bakurikirana yego niba koko ari umuvuga butumwa utari mu murongo muzima abantu bakamumenya nkuko uri kubivuga kugira ngo ayobye benshi ntago bizabigishobotse nimba koko uri inzererezi nkuko bivuga abantu bakabimenya harabo bizarinda kugira harabo bizarinda wendaga kugira cya cyizere kandi mu byukuri uri inzererezi yego kuri wowe impande zombi harimo inyungu muri ibyo ngibyo ariko ibyo mwahombera mwangana byinshi cyane kuruta ibyo twebwe societe mugabura yakumukira nayo mpamvu namubwiraga Claude nahindure basi nahindura ariko njye w'ikintu ntazakora nuvuga nunkubita nzakwishura Sindi Yesu njewe ngo mfire ibyaha by'abari mwese oya Claude Kazunyuri oya sinzakubabara nago bikunda nimenye kushaka kunyataka njewe nzakwata kutarangiraho reka nshimire n'abakunzi ba 3D TV benshi bakoze subscribe ndetse babaye abone ndetse niba utarakora subscribe nyamuneka kanda subscribe twuzuze 300 biruzura nk'ejo kwa mbere nzafite 300 ukashiramo comment ibi ni ibitekerezo byanjye bidakura hibyawe nyawe ni ufite icyo uvuga kivuge ntukunuke numvuga neza nushimira nutanga ibitekerezo kidashingiye kuri bitwaganiraga nabyo nta kintu bitwaye nkunda abantu bose bareba ibiganiro byanjye Imana ibahe umugisha kandi bahe baronke reka mbashimire cyane Romeo yego nange ngushimire cyane Camarade ku mwanya w'ibitekerezo byawe na Clarence ku byavuzwe turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira n'abagiye batandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar resto nziza ikuwego rwo hejuru uza kubagana wa makozi 7/8/1387/87 ubundi urugero n'ibiro byawe turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo 7/8/1384 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa